uzabiheshwa no gukiranuka, kuko niko Matayo yavuze ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Kiranuka mwene data, numara gukiranuka izi Imana yakwemereye izaziguha, amamodoka Imana yakwemereye izayaguha. We musore wemereye ubukwe uzabuheshwa no gukiranuka, we mukobwa wemereye ubukwe uzabiheshwa no gukiranuka, we mubyeyi wabuze urubyaro ariko uwizeye umwami Yesu nk'umukiza wabona urubyaro, kuko na Hana yabuze urubyaro igihe kiragera, ariko Imana irangije imuha umwana w'umuhungu Samweli. Ariko umubyeyi we wabuze umwana, ndashaka gutangariza itangazo rivuga ngo kizwa umaramaze, uve mu byaha wirinde ibyaha n'ibisa nabyo, abana uzababona kandi benshi. Icyo nashakaga kubabwira ni ugukiranuka. Pawulo we yararebye arareba iby'isi byose, aravuga ngo iby'isi byose byampindukiye igihombo kubwo gukunda Kristo, kubwo gukunda Kristo. Nshuti mwene data, ese urugero ukundaho Kristo rungana rute? Ese ubwo ntabwo waba warakurikiye iby'isi cyane ukabirutisha Kristo? Nshuti mwene data, iby'isi bizashira, iby'isi bizashira, iby'isi bizarangira, ariko hari ikitazarangira, ni urukundo. Niko Pawulo yandikiye Abikorino w'ice 13, harababwira ngo impano zose zizarangira, guhanura kuzarangira, kwerekwa kuzarangira, ariko impano itazava ni urukundo. Ese nshuti mwene data, ukundanye gute? Ese mu rugo rwawe urakiranutse? Ese mu baturanyi urakiranutse? Kiranuka sinzo kubigenza, sinzi no kubikora. Turabasuhukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Uyu ni wa mwanya tubashakira abafite ivugabutumwa ritandukanye ndetse n'ubuhamya, kugira ngo mbese imitima yanyu ibe yagubwa neza. Uyu munsi wa none rero nuko bisanzwe twabazaniye umuvugabutumwa, umukozi w'Imana. Imana ibashyizeho ijambo ry'Imana kugira ngo igire ahantu ribavana naho ribageze. Turabasuhukije rero abari muri Amerika, abari muri Australia, abari mu bihugu bitandukanye, kuko muranadusengera tukanabibona, kandi tubashimira uburyo ki mwandika comment mukanakora subscribe kugira ngo ubutumwa bw'Imana bukunde bwamamare. Nawe utari wakora subscribe twakwinginga kugira ngo uyikore, kugira ngo dufashe kwamamaza umurimo w'Imana. Murakoze cyane. Reka twakire umukozi w'Imana kugira ngo abasuhuze anatugezeho ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Murakoze, turabashimiye ko mutwakiriye kuri Nzaramya TV 250, abari hanze ndetse n'abari mu gihugu hagati. Twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu. Umwami Imana natwishimire, kandi umwami Imana abane natwe. Abari mu Busuwisi, abari mu Bufaransa, abari muri Canada ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye ku isi, ndetse n'imbibi zituranye n'igihugu cyacu cy'u Rwanda, namwe turabashuje mu izina rya Yesu. Turabasaba gukora subscribe ndetse na share na comment kugira ngo ivugabutumwa ryamamare. Imana ibahe umugisha. Ndumva twatangira umwanya wacu dusenga. Uri Uwiteka niryo zina ryawe, uri Imana yera kandi urakiranuka, uri ibyiringiro by'abakwizera, uri igiti cy'inganzamarumbo risambe itarumbura ubwugamo bw'umugaro. Tugushimiye yuko wongeye gukingura imiryango mwami, tukabasha guhumeka. Izina ryawe nishimwe kandi rihabwe icyubahiro. Tugeze mu mwanya wawe rero mwami nyagora ku ngoma w'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rirasengeye kandi ijambo ryawe rirera, ahubwo twebwe tweze udukureho ubwayo n'urubanza rwose. Icyatuma tutagaragara neza imbere yawe icyo cyose ukivaneho. Turagushimiye mwami Yesu ko ugiye kubana natwe muri uyu mwanya. Izina ryawe nigomeze kwamamara kandi rishyirwa hejuru. Urakoze, urakarama byiringiro bizima, mu izina ryawe ryera Kristo Yesu urakoze, amen. Ndumva twaririmbana umuririmbyi hano ari kumfasha muri iyi minsi wa 22 mu ndirimbo z'agakiza, uvuga ngo Yesu umwami niwe utubaza. Reka turimbe mu izina rya Yesu. Yesu umwami niwe utubaza ati, ninde ntumye mu murima wanjye? Dore hari benshi bazimiye
genda ubamenyesha ubuntu bwanjye mana yanjye ntegeka ubu unkoze ikara ry'umuriro mana yanjye ntegeka ubu numa mwamubundi imbere yawe umuntu w'Imana yaravuze ati jye ntacyo nishobore ngariko rero ariko ashyuhijwe n'umuriro ati mana none huza untume mana yanjye ntegeka ubu unkozeho ikara ry'umuriro mana yanjye ntegeka ubu ntuma mwamubundi imbere yawe hari abantu benshi bazimira batamenye umwami Yesu Kristo muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo rya Yesu mana yanjye ntegeka ubu unkozeho ikara ry'umuriro mana yanjye ntegeka ubu ntuma mwamubundi imbere yawe igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha kandi umwami w'abazabakira ababwira ati mwakoze neza mana yanjye ntegeka ubu unkozeho ikara ry'umuriro mana yanjye ntegeka ubu ntuma mwamubundi imbere yawe. Murakoze murakarama. Umuririmbyi aratubwiye ngo igihe cy'isarura ngo gishize abakozi bose bazataha ngo kandi umwami w'abazabakira ngo ababwire ngo mwakoze neza. Ndabifuriza kuzaba namwe imbere y'Uwiteka Imana kandi mukize kandi mukiranutse. Imana idufashe kandi tugirire neza. Reka rero dusome ijambo ry'Imana ni mu nzandiko n'urwandiko Pawulo yandikiye Abaefeso ni ibice byabo 6 ni umurongo waho wa 10 niho turi buhere. Haravuga ngo umutwe uravuga ngo uburyo bwo gutwara intwaro z'Imana, ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware n'abafite ubushobozi bw'abategeka iyi si y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye mukenyeye ukuri, mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Mukwete inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro witeguriza, kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko mushobora kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakira agakiza kabe ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose, kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga byinshi, kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga, uko mbumbuye akanwa, kugira ngo menyeshe abantu ubwiru
bw'ubutumwa bwiza. Imana idufashe kandi tugirire neza. Uyu ni Pawulo yararimo abwira itorero rya Efeso, arababwira ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga nyinshi z'ubushobozi bwe. Ariko aravuga ngo dutware intwaro zose z'Imana. Nshuti mwene data, wowe dukurikiye, wowe ukurikiye Nzaramya TV 250, ese utwaye intwaro mu buhe buryo? Ese ntabwo waba wararambitse intwaro hasi? Twara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhagarara udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Ese uri mu bitandukanye, uri mu byaha, ndashaka kukubwira ngo twara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhagarara udatinye. Twara intwaro zose z'Imana, uzitwarane kandi ubwenge. Nshuti mwene data, uwo dukurikiye uri hanze ndetse nawe uri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, twara intwaro zose z'Imana, utware kwizera nk'ingabo ikingira igituza, ukwete inkweto, kandi aribwo butumwa bwiza bw'amahoro bwiteguriza kuzaza kwa Yesu. Nshuti mwene data, ndakwinginga muri aya masaha, va mu bidatunganye. Uri mu bidatunganye, wewe wabaswe n'ibyaha bitandukanye, ndakwinginze va mu byurimo, va mu bidatunganye Uwiteka. Twara intwaro zose z'Imana, twara intwaro zose z'Imana nshuti mwene data, kandi usabira abera bose. Nshuti mwene data, waba warabaswe n'ubusinzi, waba warabaswe n'ubusambanyi, warabaswe n'izindi ngeso, ariko uyu munsi wa none mpuzana itangazo rivuga ngo va mu byurimo, utwara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhagarara udatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Nshuti mwene data, mu Kristo wo nkurikiye, wo ukurikiye Nzaramya TV 250, iyi televiziyo ni yamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ariko icyo tugamije cyane cyane ni ugukura abantu mu byaha kugira ngo tuzabashe kubana mu bugingo bw'iteka ryose. Wowe rero uri mu byaha, wowe warubaswe n'ibiyobyabwenge, wowe warubaswe n'ingeso izo arizo zose zakubuza kuzabana na Kristo mu bwami bw'ijuru, va mu bidatunganye ukizwe. Iki gihe ni cyo gukizwa, iki gihe si icy'imirimo n'ibitangaza, ahubwo iki gihe ni cyo gukizwa. Matayo 6:33 haravuga ngo ahubwo nitubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, nibwo ibindi byose tuzabyongererwa. Nshuti mwene data, ndagutangariza itangazo rivuga ngo shaka ubwami bw'Imana n'ubundi ukurikizaho gukiranuka, nibwo ibindi byose uzabyongererwa. Va mu byaha nshuti mwene data, va mu byaha, kuko tugeze mu gihe kigoranye, tugeze mu gihe gikomeye, tugeze mu gihe Satani ari guhiga umugenzi mu rugendo. Ariko nshuti mwene data, nuva mu byaha ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza, arahita guha imbaraga zo gutwara intwaro ze zose kugira ngo uzabashe kubana na Kristo mu bugingo bw'iteka ryose. Umva Yohana ukuntu yavuze mu bice byaho 14 umurongo wa mbere, yaravuze ngo kwa data hariyo amazu menshi, yego, ngo ariko iyo atahaba ngo mba mbibabwiye. Ariko umurongo wa 6 waramfashije, yaravuze ngo niwe nzira, akaba n'ukuri, akaba n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Nshuti mwene data, uri mu yihe nzira? Ese uri mu nzira y'ibigoramye? Ndakutangariza itangazo rivuga ngo va mu nzira y'ibigoramye, va mu nzira y'ibyaha, va mu nzira y'ibyakurimbuza, wakire Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Uwo nkurikiye uri hanze, waba uri muri Amerika, waba uri muri Australia, waba uri mu Busuwisi, waba uri muri Suwede, sinzi igihugu urimo, ariko icyo nkutangarije umunsi wa none ni ugukizwa. Umuririmbyi yaravuze ngo abazaba muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera. Ese wambaye umwenda wera cyangwa wagucuyiyeho? Ese wambaye umwenda wera uhanura, uvuga ijambo ry'Imana? Ese warisuzumye usanga wambaye umwenda wera? Nshuti mwene data, kizuve mu bidatunganye, ubasha gutwara izi ntwaro zose z'Imana, kuko ntabwo wabasha gutwara izi ntwaro zose z'Imana utarakizwa. Iyo uramutse utwaye izi ntwaro zose z'Imana utarakizwa, ntumenye iyo uva, ntumenya n'iyo ugana. Ariko noneho uyu munsi wa none kizwa mwene data, uve mu bidatandukanye. Umva ukuntu Yohana ari ku kigwa cy'Ipatimo,
ibice byaho 22 umurongo waho wa 12 yavuze ngo dore ndaza vuba ngo kandi nzanye ingororano ngo kugira ngo ngorere umuntu wese ibikwiriye n'ibyo yakoze. Ese mwene data ibyo wakoze cyangwa ibyo wagendeyemo ubu ngubu si byo bizaguha ingororano? Haleluya. Amen. Mu bidatunganye wijya mu byo kuraguza, wijya mu byo guterekeza. Kurikira umwami Yesu n'umukiza, niwe buye rizima. Niko Petero yavuze ngo niwe buye rizima, ngo kandi iryo buye ryaratoranijwe, ngo kandi ryabaye rikomeza imfuruka. Shuti mwene data, mu Kristo muvandimwe, shuti ndagutangariza itangazo rivuga ngo uyu munsi va mu byaha, reka ibyaha, ukurikire Yesu umwami n'umucunguzi, niwe azabasha kuguhesha ubugingo bw'iteka byose. Iyi si irashira kandi irashirana no kwifuza kwayo. Shuti mwene data, ogamagazi, wogemagazi, woguhagaze. Shuti mwene data, ndagutangariza itangazo rivuga ngo uyu munsi kizwa kandi umaramaze ubone gutwara intwaro zose z'Imana. Ano 14 haravuga ngo muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Shuti ubuhagaze ushikamye, ese nta byakudandabiranyije? We wasubiye inyuma ukava mu nzira y'umwami n'umukiza, ndakubwiye ngo garukira Uwiteka nawe azakwakira afite impuhwe nyinshi. Garukira Uwiteka. Waba warasubiye inyuma ukajya mu biyobyabwenge, ukajya mu byaha bitandukanye, ariko uyu munsi nkuzana itangazo rivuga ngo va mu byaha, ukurikire Yesu nk'umwami n'umucunguzi, niwe azaguha ubuzima. Ibyo wifuza byose uzabiheshwa no gukiranuka, kuko niko Matayo yavuze ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Kiranuka mwene data, numara gukiranuka izi Imana yakwemereye izaziguha, amamodoka Imana yakwemereye izayaguha. We musore wemereye ubukwe uzabuheshwa no gukiranuka, we mukobwa wemereye ubukwe uzabiheshwa no gukiranuka, we mubyeyi wabuze urubyaro ariko wizeye umwami Yesu nk'umukiza wabona urubyaro, kuko na Hana yabuze urubyaro igihe kiragera, ariko Imana irangije imuha umwana w'umuhungu Samweli. Ariko umubyeyi we wabuze umwana, ndashaka gutangariza itangazo rivuga ngo kizwa umaramaze, uve mu byaha, wirinde ibyaha n'ibisa nabyo, abana uzababona kandi benshi. Icyo nashakaga kubabwira ni ugukiranuka. Pawulo we yararebye, arareba iby'isi byose, aravuga ngo iby'isi byose byampindukiye igihombo kubwo gukunda Kristo, kubwo gukunda Kristo. Shuti mwene data, ese urugero ukundaho Kristo rungana rute? Ese ubwo ntabwo waba warakurikiye iby'isi cyane ukabirutisha Kristo? Shuti mwene data, iby'isi bizashira, iby'isi bizashira, iby'isi bizarangira, ariko hari ikitazarangira, ni urukundo. Niko Pawulo yandikiye Abikorino mu bice 13, harababwira ngo impano zose zizarangira, guhanura kuzarangira, kwerekwa kuzarangira, ariko impano itazavaho ni urukundo. Ese shuti mwene data, ukundanye gute? Ese mu rugo rwawe urakiranutse? Ese mu baturanyi urakiranutse? Kiranuka kugira ngo ubashe gutwara intwaro zose z'Imana. Dukomeze n'ijambo ry'Imana ngo 15 haravuga ngo mukwese inkweto zanyu arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguriza, ngo kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko mushoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Shuti mwene data, muvandimwe, aya masaha mupapa, mumama, mukobwa, musore, twara kwizera. Erega udafite kwizera ntacyo wabasha kugeraho. Twara kwizera, abari kubasha gutwara kwizera, uko niko kuzabasha kuzimisha imyambi yose ya wa mubi. Twara kwizera shuti mwene data. Ese uba ufite kwizera kungana gute? Ese Imana ntabwo yaba yarakubwiye ariko ukaba waratakaje kwizera? Twara kwizera nk'ingabo ikingira igituza, iyo ngiyo nizabasha kuzimisha ya myambi ya wa mubi. Haleluya, haleluya. Ndafashijwe kandi nongeye ndafashijwe. Shuti mwene data, iri jambo rigukomeze. Shuti mwene data, warunaniwe muri gendo, ongera wegura intwaro. Wewe waruzishyize hasi, ongera uzegure. Ese urakira intwaro hasi kandi ubona ko kuza kwa Yesu Kristo kwegereje kuri hafi, urasiga intwaro, urarambika intwaro hasi. Ese uzisigiye nde?
egura intwaro kandi urwane kigabo, urwanishe kwizera, ushikame, ushira amanga, ibyo Imana yakubwiye uzabigeraho, ariko ubiheshejwe no kugira gute? No gukiranuka. Kizwa rero umaramaze, uve mu byaha, mu baturanyi ukizwe, mu miryango ukizwe, ndetse unababarire nshuti mwene data, unababarire, kuko icyambere ni urukundo. Icyambere ni urukundo nshuti mwene data. Haleluya, haleluya. Ngo ibisigaye mukomere, komerera muri Kristo Yesu. Nta handi hari imbaraga uretse muri Kristo Yesu. Yaravuze ngo tuzahabwa imbaraga Umwuka Wera natumanukira, tuzaba abagabo bo kumuhamya. Izo ni za mbaraga zitangwa no gutwara intwaro zose z'Imana. Nshuti mwene data, igihe cyose wuzuye Umwuka Wera ubasha no gufata intwaro kandi ukazikomeza. Twara intwaro zose z'Imana kugira ngo ubashe guhagarara udashikamye, ushikamye kugira ngo ubashe kuzimisha ya myambi ya wa mubi ariyo sekibi. Haleluya, haleluya. Imana idufashe kandi tugirire neza. Ngo mwakire agakiza kabe nk'ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka ariryo jambo ry'Imana. Nshuti mwene data, akira agakiza kavuye muri Kristo Yesu. Nimwakire agakiza kandi mwakire n'inkota ariryo jambo ry'Imana. Inkota y'ijambo ry'Imana yitwa iteka ryose. Iyo ugigeze mu gikombe cy'igishidikanyamana, Satani akaza akakubwira ngo ibyo Imana yakubwiye ntabwo uteze kubigeraho, ibyo Imana yakubwiye ntabwo uzabibona. Uhita umuzimisha ya nkota ariryo jambo ry'Imana, ukamubwira ati Satani ceceka kandi utuze, ibyo Imana yamvuzeho no kubikora izabikora. Ngiyi intwaro ikomeye y'ijambo ry'Imana, ngiyi inkota ityaye y'ijambo ry'Imana. Nshuti mwene data, wewe waruheze mu gikombe cy'igishidikanyamana, nagira ngo ngutangarize itangazo rivuga ngo twara inkota ariryo jambo ry'Imana. Umukristo washyize intwaro ariryo jambo ry'Imana, cyangwa se inkota ityaye ariryo jambo ry'Imana, iteka ryose agwa mu nzira. Nshuti mwene data, uyu munsi wa none ndagutangariza itangazo rivuga ngo va mu bidatunganye, ukize utwara intwaro zose z'Imana. Rero Imana idufashe kandi tugire neza. Wongera ukande subscribe, wongere ukande like na share ndetse na comment, kugira ngo ubutumwa bw'Imana bugomeze bwamamare. Reka rero dusenge. Imana idufashe kandi tugire neza. Turagushimye mwami Imana, turagushimye Imana y'icyubahiro. Izina ryawe ni ishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Ijambo ryawe ni iryo kwizerwa, ijambo ryawe ni umuhigi, ijambo ryawe ni inkota ityaye data. Reka uduhe gutwara intwaro zose z'umwuka kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Nuko rero mwami, ibisigaye byose dukomereye mu mbaraga zawe. Reka ubyutse abaguye mwami Imana, abasubiye inyuma, abasubiye mu businzi, abasubiye mu busambanyi, abasubiye mu bitandukanye bikojeje izina ryawe isoni. Reka mwami nyagora ku ngoma, ubavane mu byaha, ubakure mu byaha, ubaha agakiza kugira ngo bazabashe kubana nawe mu bwami bwo mu ijuru. Reka ijambo ryawe mwami rigere mu mitima yacu, rikore icyo waritumye kuri uno munsi wa none. Turagushimiye kuko wabanye natwe mwami nyagora ku ngoma, ubwo igihe cy'isarura kizaba gishize abakozi bose batashye. Reka mwami nyagora ku ngoma, natwe tuzabane nawe mu bwami bwo mu ijuru. Kandi mwami, ndasabye no kugira ngo Papa Frank nawe azabane nawe mu bwami bwo mu ijuru, nanjye nzabane nawe mu bwami bwo mu ijuru. Izina ryawe nikomeze guhabwa icyubahiro. Urakoze urakarama kuko wabanye natwe. Mu izina ryawe rya Kristo Yesu urakoze. Amen. Byarangiye.